useka neza bivugwa ko ruzaseka nyuma batangira imirongo 73 uko iminsi yagendaga ivaho umwe niko bamwe bagendaga bahura na kirogoya mu muhanda mu nzira ya kilometero 819 harabo urugendo rwabo rwarangira rutagize ku iherezo hari n'abari batangiye isiganwa nabi nyuma baza kwikosora buhoro buhoro barimo gukezwa ku ndiba z'imitima y'abantu batandukanye haba mu Rwanda ndetse no hanze y'u Rwanda ni umunsi warutegerejwe cyane haba mu rw'imisozi igihumbi ndetse no mu nguni zitandukanye z'isi umunsi w'agaciro ku bakinnyi ku bafana no ku miryango y'amakipe 15 yitabiriye Tour du Rwanda agace ka nyuma kagomba gusoza isiganwa rya none kari Kigali Kigali aho abakinnyi kw'isayi sayine bari babukereye bagiye gukora urugendo rwa kilometero 108 bazenguruka ibice bitandukanye by'umujyi wa Kigali banyuze kuri stade amahoro bagaca kuri controle technique bagakomeza Nyarutarama imbere y'icyicaro cya Kigali Today bakerekeza Kinyinya bakagaruka banyuze kandi no mu bindi bice bya Kigali baca kuri RDB ku Gishushu barakomeza bagaruka I Remera banyuze kuri RBS no kuri Hotel Sport View aha bagomba kwazenguruka inshuro zigera ku 9 byibuze kugira ngo kano gace kagere ku musozo bahagurutse Valens Ndayisenga asigwara umukurikiye Eyob Metkel basanzwe bakenana muri Afrika y'Epfo muri Dimension Data amasegonda 42 amahirwe menshi kuri we kugumana umwambaro w'umuhondo kugeza basoje yaratarayashimangira neza ku ruhande rundi kandi abatashikaga umwambaro w'umuhondo babonaga ko ryamaze kubarengeraho ko bagira kuri uyu mwambaro bifuza gutwara kano gace k'uyu munsi kugira ngo begukane igihembo cy'uwatsindiye agace gihwanye n'amadolari y'abanyamerika 680 ni agace karanzwe n'ikirere cyiza mu mujyi wa Kigali bitandukanye n'umunsi bakinnyi bavaga I Musanze berekeza I Kigali aho bari bahanganye n'imvura mu mugongo wabo hafi ku isaha y'isasa bazamanywa nibwo umukinnyi wa mbere yushije ikivi cye cyo kuzenguruka inshuro 9 atanze abandi kugera ku murongo bagomba kurangirizaho ni Okuba Mariam Tesfom ukomoka I Asmara mu gihugu cya Eritrea uyu wanikiye abandi yakoresheje amasaha 2 iminota 43 n'amasegonda 21 yakurikiwe na mugenzi we Eyob Metkel bahagereye ku bihe bimwe basigaho Valens Ndayisenga amasegonda 3 Tour du Rwanda 2016 yarigeze ku musozo tariki 22 Ugushyingo yagombaga kurangwa n'ibirori bihimbaje byo guhemba bahize ubutwara abandi mu gihe cy'icyumweru imaze yogogurwa Gasabo isorwa Ndayisenga Valens yongeye kwereka benshi ko uguhiga ubutwari mutabarana uyu wavukiye Rwamagana mu Buganza wahawe akazi na Karukara nawe yageze ikirenge mu cya Rukara rwa Bishingwe yongera kwereka amahanga ko hari by'abakinnyi b'u Rwanda bamaze gusumbya abakinnyi bari bitabiriye ibitsiganwa bya Tour du Rwanda 2016 yongera kwegukana Tour du Rwanda ku nshuro ya kabiri ikaba ku nshuro ya gatatu kandi yikurikiranya umunyarwanda yegukanye isiganwa ribera mu rw'imisozi igihumbi ni nyuma yo kuza ku mwanya wa mbere mu gukoresha ibihe bito mu isiganwa kilometero 819 bagombaga kuzenguruka yazikoresheje amasaha 21 iminota 15 n'amasegonda 21 yakurikiwe na mugenzi we Eyob Metkel yarushije amasegonda 39 uwa gatatu yabaye Okube Mariam Tesfom yasizeho umunota umwe n'amasegonda 30 umunyarwanda waje hafi wundi ni Areruya Joseph waje ku mwanya wa kane naho uwatwaye Tour du Rwanda iheruka ari we Jean Bosco Nsengimana yaje ku mwanya wa 9 ubuzima bwe bwose yabayeho yibanira n'igare agira hava ku rwego rwo gukoresha igare mu buzima busanzwe rihinduka imbehe ye ikigega cy'ubuzima kuri we n'abagize umuryango we Valens Ndayisenga ku nshuro ya kabiri atwara Tour du Rwanda ibyishimo byari byose kuri muri rusange burya ikintu cya mbere ndabanje gushima Imana kubera ko niyo ibashije kubangeze hano nkifite umwenda w'umuhondo kubangeze hano insinzi ari yanjye ndayishima cyane kubera ko ntabwo nari mfite ijana ku ijana ko nshobora kuzatwara Tour du Rwanda nubwo nari mfite mayo jaune numvaga isaha n'isaha nshobora kuzahura n'ikibazo cy'uburwayi kuko nsigaye ngira ibibazo by'uburwayi muri mari match hagati bitunguranye so ariko ndashima Imana kuba ndangije amahoro kandi ni ikintu cyiza cyane kuko gutwara Tour kabiri ntabwo ari ibintu byoroshye ntabwo ari ibintu bikorwa na buri muntu wese bisaba imbaraga nyinshi bisaba tekinike nyinshi bishobora kufite ubumenyi bwinshi so ndashima Imana rero kuri uru rwego maze kugera ko kuba nakishyiramo cyangwa gukora ikintu kandi nkagikora kuko naje nshaka gutsindira Tour du Rwanda none ndayitsinze ndashima Imana uwegukanye Tour du Rwanda ari we Valens Ndayisenga yegukanye amadolari y'Abanyamerika 190 ushyizemo n'ibindi bihembo yagiye yegukana harimo icy'umunyafurika witwaye neza umukinnyi ukiri muto witwaye neza n'igihembo cy'umunyarwanda witwaye neza ubaze ku rutonde rusange yongerwaho amadolari y'abanyamerika 190 bigahwana n'amadolari y'abanyamerika yose 2,800 ahari kubariyemo n'ibihembo yagiye yegukana ku tundi duce dutandukanye igihe yabaga yagumanye umwambaro w'umuhondo kuva Kigali Karongi
akimara kwambara umwambaro w'umuhondo. Ayo mafaranga ashobora kurenga uyu mubare. Abakinnyi bagiye gukana ibihembo byibuze kugeza ku mwanya wa 20 bose bagiye bahembwa. Aho waje ku mwanya wa 20 yahembwa amadolari 30 y'Abanyamerika, mu bandi bahembwe kandi ku rutonde rusange. Ni ikipe yitwaye neza ariyo Dimension Data yo muri Afurika y'Epfo yahawe amadolari 600 y'Abanyamerika. Uwazamutse imisozi kurusha abandi ariwe Samuel Mugisha waciye umuhigo. Kubera yuko ku mwaka 2012 nta munyarwanda uragatwaye kino gihembo, curizwaga indege buri munsi cyerekezwa Sumara muri Eritrea, uyu yahawe amadolari 600 y'Abanyamerika. Ya nje numvaga ko byose bishoboka nkagerageza kugenda rimwe na rimwe nkiyumva koko nshobora gutsinda etapa, ariko ntabwo byaje kunkundira. Ya ibi biranyereka ko mu mwaka utaha nanjye nshobora kuzatwara etape cyangwa Tour du Rwanda ngendeye ku nama za bakuru banjye. Ku mugani wa Nyakayonga ka Musare, kubyara neza bitara ababyeyi akanyamuneza. Umubyeyi wibarutse Mugisha Samuel yari yasazwe n'ibyishimo. Twishimye cyane, twashimye n'Imana kuko ariyo yatumye Mugisha atsinda. Abitangira twabonaga akundi igare tukamukodeshereza, nyuma yaho abazungu bamubonye bamuha igare rya siporo azamuka atyo kugeza isaha. Uyu igare ubona ari rye pe, ririmo amaraso ngira ngo yararimize kubera kuri kundi. Umuryango waba kandi warimo na mushiki wakurikira uri bamuherekeje, nabasanga musaza we yarakoze ibikorwa by'indashyikirwa muri Tour du Rwanda. Nitwa Iradukunda Esther, nk'abandi mushiki wa Mugisha arankurikira. Ndishimye cyane, ndishimye bikabije, ntabwo nabona ukuntu nabivuga. Uburyo burahari, twamuhaye indabyo, turamushimira, turakoresha ikirori mu rugo, ndetse afite n'impanga ye nuko ataje, mbese mu rugo turaba twishimye cyane. Umubyeyi wa Jean Claude Uwizeyimana nawe kandi wari waje gufana umuhungu we n'umuturanyi wabo Valens Ndayisenga, nawe ibyishimo byari byose ku ruhande rwe. Byabaga bimeze neza, mukuru wa Jean Claude yabanje kujya muri mu isiganwa ry'amagare, bajyaga bagira ukuntu bakinira mu byaro akaba uwa mbere mukuru. Noneho Claude nawe akuze akura akunda igare, igihe kiragera ati tumushakira igare ajya mu myitozo, igihe kiragera akademi nako kaba kamuhaye igare. Iminsi irindwi n'amajoro byari bishize, umuterankunga w'imena wa Tour du Rwanda ariwe Skol azengurukana n'abakinnyi muri iri siganwa. Hari uko nabo babonye isiganwa rya Tour du Rwanda ry'umwaka. Ahuta Rwagasore ni umukozi mu ishami ry'ubucuruzi rya Skol. Tour du Rwanda turayishimiye, yagenze neza cyane, nta accident yabaye. Twakurikiye Tour aho yagiye hose mu ntara zitandukanye. Kwashe kuja Rusizi akaba ari etape nshasha yongeyeho na Ferwasi kugira ngo Tour ikomeze kuba ku rundi rwego. Turishimiye cyane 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 ku byagenze, nk'umuterankunga mukuru wa Tour du Rwanda byagenze neza ku ruhande rwa Skol, twabashije kuronka abantu banywanyi benshi, abantu babashije kumenya amapodiyo yacu, twabashije kujyana n'abantu batandukanye, twajyana inzoga zitandukanye, by'umwihariko twari dufite promosiyo ya 50 centilitres, akaba ari podiyo yabashije kugenda cyane muri Tour du Rwanda. Abantu twaba twabasaba kugira ngo bagure inzoga zibiri za 50 centilitres ku gihumbi cy'amanyarwanda, bagatsindira ibintu bitandukanye, yaba amatour muri helicopter, yaba amateleviziyo, yaba amatelefone, ngira ngo nawe mwana bikurikiye kuri byagiye bigenda, byagenze neza cyane. Nuko turishimye cyane ukuntu byagenze, tuzakomeza dufashe duture inkunga Ferwasi mu bintu bya Tour du Rwanda. Uretse n'ibyo tuzakomeza na Rwanda Cycling Cup nk'ibisanzwe tubikora 2 fois le mois. Ni kugira ngo tubereke yuko umukino w'amagare ntabwo tuzawuhagarika kuri Tour gusa, tuzakomeza muri uyu mukino tubatera inkunga, tubagirira neza. Umushyitsi mukuru mu gutanga ibihembo bya Tour du Rwanda yari Minisitiri w'Umuco na Siporo Madame Uwacu Julienne. Uyu yagize ubutumwa atanga ku bitabiriye uyu mwaka, anashimira by'umwihariko abitwaye neza barimo Valens Ndayisenga. N'itangazamakuru mwabigizemo uruhare runini cyane, hanyuma n'abandi bafatanyabikorwa batanzemo inkunga mu buryo butandukanye. Mu by'ukuri ni intsinzi Abanyarwanda tubonye twarayikoreye, kandi akaba ari intsinzi yiyongera ku zindi, ikwiye kudutera ishema, ikadutera n'imbaraga zo kurushaho gukora neza. Ubundi muri rusange abakinnyi bacu iyo bitabiriye amarushanwa bitewe n'urwego ariho, iyo batsinze tubagirira ishimwe tubaha. Tour du Rwanda rero ni imwe mu marushanwa, ndetse irushanwa riri ku rwego mpuzamahanga. Iyo abakinnyi rero baritsinze nabo dufite ishimwe tubagenera.
akaryoshye ntigahora mu itama nta n'igitangira kitagira iherezo iyi ya Tour du Rwanda mu rwo imisozi igihumbi ishya nihirwe ku baryohewe n'insinzi tubashimiye natwe byimazeyo uburyo Kigali Today yabanye namwe muri Tour du Rwanda ibyiza biracyaza mukomeze kubana na Kigali Today n'ibitangazamakuru byayo ari byo Keti Radio Keti Press na Kigali Today akadomo.com